icyo politiki bisobanura. Umwana yabwiye se ati, ku ishuri badutumye kwandika kuri politiki ariko sinumva icyo politiki ari cyo. Se aramusubiza ati, biroroshye, reka dufate urugero rwacu nk'urugero. Nijye ubashakira umugati, reka tuvuge ko ndi kapitalisimu. Nyoko nawe arebye amafaranga muri runo rugo, reka tumwite guverinoma. Wowe reka tukwite rubanda kuko tukwitaho. Umuyaya reka tumwite abakozi, murumuna wawe tumwite ejo hazaza. Urumva se bitoroshye? Umwana ati, buretse ndabanza mbitekerezeho neza. Bigeze nijoro, wa mwana aza gukangukira hejuru yumvise murumuna we arira. Agiye kumureba asanganyaye mu kibindo nyina arimo yigonera. Agiye mu cyumba cy'umuyaya arungurutse asanga se aryamanye n'umuyaya. Arabahamagara habura umwitaba, habura uwita ku mwana. Bukeye umwana abwira se ati, nari ntekereza ku cyo politiki bivuga, none ndakeka ko nabonye igisubizo. Iyo kapitalisime irimo kunyunyuza abakozi, guverinoma iba yisinziriye, ntawitaye kuri rubanda, n'ejo hazaza ari amagambo yambaye ubusa.